Sports Zone kuri BTN TV rero hanyuma mu makuru ya cumi kirya atandukanye muri Sports Zone ndi kumwe na mugenzi wanjye Chris umeze neza Mzineza Sirije Kaitare. Ewa, yeah, nage mzineza kabisa. Ah, uiwambilisi. Muko, hana wana wama shaka kumuroga. Izi kumushaka kuzani vivazo uwe. Sama kubi yako jinangaru kwa sene. Kwa chaka kuzani. Kwa tatusina vikubi. Iwa, yu kwa sene. Kani. Kwa hiri kwa gata alo vimbi. Kuzi kwa mkwa kuzi kubuta jiru kwa sene. Mwana muna kaza na kwa sene. Agute kwa sene. Bize bitese meze neza wambiri wawe se meze neza cyane dore se uwa gatatu twahembye aba wa medo twaye umuntu umwe medo rundi tuma GNDS ubu ngo rusa dusigaye GNDS n'ubundi bimbo biracyahari ibazo biracyakomeza ingufu gira limited aho iherereye no n'inzoga eshanu ingufu gira limited ikora hanyuma na depo aho iherereye hano mu mujyi wa Kigali cyo nicyo kibazo n'ubundi Chibazo chilachari chini. Chini chibazo, mwege mchibaza, tuwa tuwa hembi unuhiva mwuzira kabisa, tuwa hivu na chibazo. Aleo kani tunarikunga na ji ya sani mwaka kombi gulon sanga. Ji ya sani. Maganabili ni ji ya sani mwaka kombi rero, uroze kuwa usanga hanose, ya ba mwaspe marashaji ya tano kanye, ya ba mahoteli, ya ba maduka, ndetse ya ba numu makantino, salaza kubuja ndu ya sanga, kumafranga magana. Nama kakulizo kani mungu nani kabili kabili, chumi na gata tuzeru, kane kane nibo ifuza, kura angura. Hanyuma tunafite gahunda ya Gorilla Games umujyo wo kubetinga, unyuzwe kandi ukanaryoherwa ndetse ukaza no kurya amafaranga menshi agiye atandukanye tugufitemo uburyo bwa bet builder n'uburyo ushobora kuba wa bettingamo ndetse ukajya kuri y3 akadomo play Gorilla Games akadomo com ukandika ukajya ugafata ipari yawe ukabafata umukino ukajya amahito menshi agiye atandukanye ndetse ukabishyira ku ipari dufite weekend jackpot aho ushobora kuba wajya kuri y3 akadomo play Gorilla Games akadomo com ukajya handitse gi jackpot wasanga imikino 10 baguhitiyemo ubundi ugakora prediction nziza zazahura nuko iyo mikino yarangiye ukaza guhita urya amafaranga angana na miliyoni 10 cyangwa amafaranga 500 tugufite uburyo bwa nyemeza ndetse n'uburyo bwa sangiza kandi tunafite n'uburyo bwo kubettinga ku matransfer ucaka ngiyewe navuga ati Andre Onana muzamu wa Inter kugeza ubu ntago ratandukana yes ntago turamenya ngo arerekeza ucaka navuga ati Andre Onana azajya muri Manchester United ibyo mu gihe bifite ibikubo byabo cyangwa se azajya muri tuvuye wenda muri Chelsea cyane Tottenham bifite ibicuruzwa ibikubo byabyo chaka navuga ati Kylian Mbappe muri Real Madrid cyase kuguma cyangwa zaguma muri Paris Saint-Germain byose ibikubo byabyo urumva ko na kantu gashyashya twamwongere mu muri Gorilla Games wewe rero utariyandikisha rero kanda akanyenyeri 8/7 urwego ubundi ukurikize amabwiriza ube umwe mu banyamuryango ba Gorilla Games yes nyuma yuko ikipe ya APR FC yamaze gutwara igikombe cya shampiyona cya Primus Nation League 2022 2023 ndetse bagahita bikarifia kuzajya gukina imikino ya CAF Champions League yamaze guhindura uko izajya ikora ubungure ikipe ya APR FC niyo irimo iravuga cyane ku isoko ry'igura n'igurisha nyuma yo gusinyisha abakinnyi bagiye batandukanye kuba tugatuma turavuga Ruanga ndetse na Pichu ariko yisongera abandi bakinnyi batandukanye barimo Mugisha Gilbert wongiye amasezerano barimo Ndikumana Dani nawe umunyarwanda nawe wasinye imyaka ibiri hanyuma hakazamo umusore witwa Pavel Zila wa Etoile du Congo n'umuzamu yego akaba na kapiteni hanyuma akazamo na Victor Chukuma Baoma mwataka akaba arabataka b'ikipe akaba arabakinye ikipe ya APR FC nge cyo nahise nkiye kabona narangiye guhita nkubaza kano kanya ibisihurizo bikomeye kwa kinyarwanda Rwanda ari mu ikipe ya APR FC ya ni ihurizo ni nko kubereka ko bagomba kongera imbaraga yaba ari muri performance zabo yaba arabo bagiye bazana sekiri bagiye bongeyemo abakinnyi bigaragara ko APR ibona ko nyine kwinjiye mu marushanwa ya CAF Champions League izinjiriranyamo isura nshya kaherukaga 2011 yego APR rero bihaye navuga ngo umukoro ukomeye abakinnyi b'abanyarwanda bakinaga muri APR ndetse nabifuzaga gukora cyane ngo bajye muri APR kuko turabizi ko umwiza wese wagaragaraga ku isoko witwaraga neza APR agiraga gute yamuguraga director rwose ubwo rero bivuze ko rero bitanze challenge ikomeye cyane ku bakinnyi b'abanyarwanda ndetse no ku bakinnyi b'umwihariko wari bakinnyi muri APR yes icyo ngiye ni icyo ni cyambere ni ihurizo rikomeye ku gatatu gatatu turavuga se ikipe ya APR FC aba bakinnyi guze ubundi ni nibo yari ikeneye ese ubundi nibo kano kanya yari ikeneye ku ikipe ya APR FC ariko
sinzi sinzi wenda ko abantu bari buze kubyumva kimwe n'abandi yego ngewe ntago cyangwa turi buze kubyumva ndu kumana Dani bari ku isukuri niza badukurikije bari maramubona wasinye ikipe ya PLS we n'umunyarwanda we n'umazakina w'umunyarwanda tuzavuye muri Rukinzo ya Rukinzo FC yego no kugyanga mubona mu mikino bakinaga ya Yapco Games yaho ikipe ya Police yakinaga na Rukinzo imikino ibiri bishyaza kwigaragaza nyine umukinnyi mwiza n'umukipe y'igihugu agiyemo akora test babona n'umukinnyi wa bien ariko ngiye kintu mubona kano kandi ndimo ndibaza yego ku ikipe ya APR FC yego wenda ku isoko ry'igura n'igurisha isa nk'aho irimo iragenda ihava yego ya APR isa nk'iri kugenda isoza ibyayo ariko nyine nani navuga ikintu ndimo ndibaza ubu ku ikipe ya APR FC baraba ngo bari bakenewe honestly harabo nibyo yaguze umudefense wo muradze yego yarakenewe pe yarakenewe yaguze umwataka yarakenewe yarakenewe pe bagura mu mediateur bagura umuzamu warukenewe pe bagura no mu mediateur bagura no mu mediateur bagura no mu winga none se ubwo tuvuga ko bagomba kongera amasezerano bonere Casemiro rongererwa umukinnyi wagenderaga mukajya muri CAF Champions League au fait urumva bafite picu bafite bonere na ruboneka na ruboneka ukajya na Rwanda na bajabe utaramenye ibyabo utaramenye ibyabo kuko nimba umukinnyi nimba waguze so nimba waguze mediateur babiri ko bazanye mu kibuga ndetse ukaburi umukinnyi utaba warumaze iminsi ari kubanza mu kibuga kandi wari mu mediateur rwanda kuvuga Jabe yego ubwo ibyo nibyo niyo mpamvu tutavuze ko tutatari twabimenye cyane abantu bakina bakina mu kipe ya APR honestly nibyo nangiye kugarukaho hari nk'abakinnyi bagiye bagura ubona ko bakwiye kuba aribo nyine bakwiye kuba aribo babaje nko kugura picu bamwe 80% bavuze ati yego ni umukinnyi wabonye wanitwaye neza byibura akabera nakinnye umubona kuko mu by'ukuri picu akina imyaka ibiri tumubona hano mu Rwanda muvuma hano tubibona rwose ni umukinnyi wajya kugura udashidikanyijeho si umukinnyi buri ugira n'ikibazo cy'imvune ni umukinnyi wasibye imikino mikeya ya Kivu Sport imyaka ibiri yabaye muri Kivu Sport kumugura rero akaba asanzwe akinira muri no championnat mu Rwanda akaba ari n'umukinnyi uhamagarwa muri equipe nationale nubwo atari key player atari mu mukinnyi igenderwaho ni umukinnyi wagurwa nta kibazo abantu bibajije kuri Tadeo Lwanga warekuwe na Simba mu myaka nk'itatu yari iheruka imyaka ibiri ishize sorry imyaka ibiri iheruka waciye muri Vipers bikanga ku myaka ye igera kuri mirongo ari gusatira muri mirongo itatu abantu bakavuga ati irengaho hafi bavuga ati afite itatu n'itatu abandi itatu n'itanu wenda imyaka n'ibindi n'ibikorwa n'ibindi ukavuga ati se hakujya ngo ugure Tadeo Lwanga niwe ari gukora diho ya picu na Abedi kuko nabo ni abakinnyi Abedi arakina muri ekipe nasiyonali y'u Burundi ni abakinnyi babona ko wagira diho bagira partnership imenyereye cyangwa se ikomeye biravugwa ko n'uwo bita umusore Kivu watumye na Kivu ahanwa ukina nimero 10 w'umunyasudani nawe biravuga ko ashobora kuba yaje nawe usigaye ni ukumanonsa nk'uko aba badani bagiye babanonsa yego umugardie wa fresh ni umugardie usanzwe mwiza rero umuzamu kugira ngo abe mwiza nta kindi umuzamu kugira ngo abe mwiza nuko we aba ari mwizamu abakina ubundi umuzamu akina bari sawa cyane kandi umuzamu ukinira ikipe nasiyonali akaba ari na kapiteni uri umuzamu umva we ntago ashidikanwaho abantu bashidikanye kuri Tadeo Lwanga wabonye ibibazo ngaho ndebera n'izina ry'Imana kandi arabizi ko ndi mu kiganiro reka twikomereze gusa APR kuba rero yaraguze Tadeo Lwanga ikaba yazanye n'uramwataka nabata kubona ko batafite amazina ari hejuru cyane yego ku buryo iyo nka Fiston Mayele amanuka hano Nyarugenge ibyo twaba kandi turi kuvuga ntabwo twakari uretse no kuba bavuga Mayele uretse na Mayele ushobora kuba wanafata ugafata top scorer muri Congo ushobora kuba ari mwiza kubera ko na Mayele ari kumurisha bench yanga ni ikipe yageze ku mukino wa nyuma ariko Mayele arimo aramurisha bench ushobora kuba wafata
wenda top scorer muri Congo kuko twabaye kumaze batushe umupira w'amaguru nge nabisobanuye kwa gatandatu cyane ko ndabyuka twarabiganiye ubu kugira ngo ugire abakinyi kugira nimba uko ko hari intego ufite kandi ba Perez afite intego yo guterekereza amatsinda uno mwaka twa tumwe turitekereza ibyo ngibyo ntago ira bidutangaza tubyati twebwe ariko byanze bikoze nk'ikipe ya PLC nibyo ugomba kugenderaho kuko mukebe wawe byanze bikunze yagezeyo ariko nubwo yagezeyo nyuma yo kujyo ntacyo nawe arakora kindi gihambaye mu mikino nyafrika nje kintu ndimo ndavuga nimba uko ushaka kujya muri CAF Champions League yego wirebe utarayikina nibwo yikina yego kandi akanajya mu matsinda uribuka kuko hano twatwaragiye dukora ibintu kuko twakwicu umukinyi twa picu ntabwo yigeze akina amatsinda yego sibyo Tadeo Luanga heruka mu myaka ibiri ishize yego ariko sura bakinagamo na Alexander Song ntaho bageze ari no bakuye muri AS Kigali cyane rwose barasezerewe urukumva uguze picu nta twavuze picu uvuze Dani Dani twamubonye ari umusimbura muri Rukinzo muri Rukinzo kugira ngo akine umukino ubanzamo yari yavunitse ntabwo yaje mu mikino ya APG kandi dufite umwataka kandi dufite akinyi beza hano mu Rwanda urukumva bafite ibitego byiza arimo bafite ibitego byinshi arimo Didi yego umugisha aho kugira ngo uguro ngo Dani ntiwagura Didi kandi nawe ni umunyarwanda ese kugira ngo uguro ngo Dani ntiwagura Bedi muri Mozambique ukamuzana nabyo birashoboka uri umuhamagarwa mu ikipe y'igihugu yego ese aho kugira ngo ugende ugura abakinnyi nk'abo ngabo ntiwareba umwiza muri Nigeria muri Nigeria ukamuza ukiri mutoya top scorer top scorer ese muri cyane abakinnyi ntibakinnyi ntiwagenda ukazana umukinnyi ukina muri cyane wabaye mwiza wabaye na top scorer niba ataragiye hanze ukamuzana kufite ubushobozi kuko mvuga gutyo APLFC ni ikipe yafashe Victor Nyirenda ifata Elvis Kafoteka na Musachi Kwepo baturutse muri Kane muri Kane kabisa muri Malawi baraza kina ikipe ya APLFC wayi n'utafata n'abaturutse muri cyane kurabyo ntacyo bitwaye dore kuko nibabari n'abakinnyi beza reka ese kuki utafata kuki utafata utafata uno afko ni 2023 iri yasorwa kwa gatandatu ugafata abasore muri Ghana bo muri Mali kandi bakiri bato banaguha no gukina igihe kirekire abo ngabona bakishobora kuzana barimo arakina iwabo badafite gahunda yo kuza kujyana mu Bufaransa cyangwa se za Belgique yego kuko akenshi biba bihugu byo muri West Africa biva muri West Africa bijya Belgique akenshi cyangwa se mu Bufaransa yego wayi mutafata mu ngabo ukajya kwizirika ku mukino turutse muri Arotosora Nukuvuga ngo wenda reka dutegereze umusaruro APR harabo yahaye scouting ibaha ku kazi ko kubashakira abakinnyi tugeze umusaruro turebe reka turi umusaruro ariko mu buryo bwo kugira ngo turebe reka tujye ku musaruro ntabwo critique zabura kuko nabakinnyi kandi turakurikirana dukurikirana umupira w'amaguru ni yo life yacu nibyo tubamo turabanyamakuru imikino so APR tunagenda tunakomeza tuyiganiraho mu by'ukuri wenda twazategereza tukareba umusaruro ariko ku bakinnyi yaguze abo tumaze kubona bamaze kwanonswa muri ako kanya muri ubu tuvugana bambaye jez bari gukora nta muntu wahatari usibye umugaridiye wenyine wera n'umudefanseur ya n'umudefanseri urarumwe bari bamwe nawe invitation irahari ariko ntabwo berekanye mwataka niwe werekanye uwe heruka mwataka savant niwe berekanye mwataka nabwo nawe nuko wenda yaje mu bakinnyi batsinze ibitego byinshi akaba yarigeze guhamagarwa nibyo kuba ngo akaba cyo dukeneye urukumva umuntu ukina cyo dukeneye uri gukoresha imbaraga ze kugira ngo amagara aka kanya umwana w'imyaka 20 ukeneye guhamagarwa mu kipe y'igihugu nkuru shwa nabwo dukeneye shwa Nesungu ikipe ya Young Africans bakinnyi bayo bose amagambo makipe yose bakina mu bihugu byabo cyane yaba Stefan Azizki arahamagarwa yaba uno Mayeri arahamagarwa yaba uno Mujeni ukira muri Mediane yabo cyangwa muri Zanzibar arahamagarwa kuvuga ngo kugira ngo APR wenda nubwo ihamagarwa ntakine savant ariko akafite iyo korab ibi bya picu uko biri arahamagarwa yego ariko uri kujya guhamagara umukinnyi no mu kipe cy'igihugu bagitekereza ko ari umwene gihugu uruvu hanyuma rero murano makuru y'imikino tatu turi kumwe n'inzozi roto inzozi roto rero niba uko ushobora kuba waratsinze ibitego byinshi mu buryo bugiye butandukanye yaba icy'umutwe yaba garinsha yaba icyo ariko ntikigira ikintu kikumara cyangwa se ngo kiguhe ibihembo bigiye bitandukanye ariko rero mu nzozi roto twakuzaniye igitego roto ushobora gutsinda igitego ugatsindira amafaranga angana na miliyoni wowe urashyira amafaranga 300 gusa ubundi ukanakanyenyeri 240 urwego cyangwa se ujye kuri w/3 akadomo inzozi roto akadomo rwa kimwe nuko wakwegera umu agent wa inzozi roto
maze utsinde igitego cy'umunsi hanyuma wegukane akayabo kabarirwa mu mafaranga angana na miliyoni y'u Rwanda. Witinda rero bikore akakanya udacikwa n'aya mahirwe. Inzozi roto tsinda dutsinde. Hanyuma rero kandi tunafite gahunda ya Gira TV mu Nyarwanda. Gira TV mu Nyarwanda rero ni Gira TV iwawe promotion imaze imaze rero kugera ku rundi rwego kuberako imaze guha abitabiriye amahirwe yo gutsinda Smart TV. Igira TV mu Rwanda rero iyo itanga abitabiriye promotion yitwa Tsingira TV. Ngo rero gahunda no gutsinda Smart TV cyangwa se ukanatsindira Digital TV aho buri kimwe rero na kuri BTN TV Rwanda niba ukurikiye ikiganiro kumva ikiganiro cyo ku cyumweru niba ugikurikiye cya kiganiro cya Pandero Valensi Papi kirimo Eric Teke kirimo na Muzee Jonathan abo bose rero bashaka kuza guhamagara rero uki usabwa niki ni kiganiro cyitwa bivugwa mu cyumweru uki usabwa ni ukana kanyenyeri 182 8 kanyenyeri 1 kanyenyeri 40 67 57 urwego uko wandika kenshi niko amahirwe yawe yo gutsindira Smart TV yiyongera kandi rero tukwibutsa ko wanagera kuri showroom yacu iri ku muhima aho BTN TV ikorera ukaba wanahaha Digital na Smart TV ku giciro gishimishije dore ko uhabwa uburyo bwo kwishyura mu byiciro urumva ko uhabwa uburyo bwo kwishyura mu byiciro muri make make muri make make rero watwandikira kuri WhatsApp nimero yayo ni 0785052495 cyangwa se ukaduhamagara kuri 0719514141 cyangwa 0788636548 ubundi bintu bikagenda neza cyane hanyuma rero mbere ko twerekeza mu ikipe ya Kiyovu Sport nayo yamaze gutandukana na Kimenyi Yves arerekeza he turagaruka mu kanya tugenda tuvuga ku bya kimwe ndetse n'ikipe Yves rwose abantu bagiye kure tujye kubabwira amakipe hanyuma reka tubaze dukurikire ubutumwa bwa Intracofits dukurikire ubutumwa bwa Ingufu Gin Limited dukurikire ubutumwa bwa Kigali Vision Sport ndetse n'ubutumwa bwa Matera Rwanda Forum twe turagaruka tuganira kuri Kimenyi Yves abakinnyi ikipe ya Kiyovu Sport yamaze kugura ndetse nawe yaguze ndetse n'amafaranga ubu ngubu irimo yatekereza kuba yakoresha muri bije yayo nimujye kure twe turi kumwe mu kiganiro Sport Zone. Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage, Ingufu Gin, Castro Gin, Gin G&S, Club Whisky, King Vodka, Medom na Arabian Gin. Uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengeye rikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown. Nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0780 83 29 52. Kigali Vision Sport wamukora siporo Kigali Vision Sport kana Kigali Vision Sport andiko neza na Kigali Vision Sport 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 yo ibyuma by'amadream n'amajezi y'amakipe kodi y'amagare amabaro n'ibikombe buri gikoresho cyose ushaka cya siporo dusange ku muhima byose turakwambika urenze ku iposita cyangwa uduhamagare kuri 0788 55 74 54 cyangwa kuri 0788 49 81 21. Na Kigali Vision Sport ambara neza siporo n'ubuzima iwacu muri sanga. Ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza. Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matelas. Rwanda Farm, matera nyarwanda.
business yangiri gukura kuko mbirimo neza wowe se Every gihe kumbashije mama na papa ije wasangwe igipupe baranga ngo tubirimo imba n'ibiki abana nange mbaye ibyo bifuza byose kuko mbirimo wowe se Bitunigurize na Mokash maze uhabwa amahirwe yo kwimukana igihembo nyamukuru cy'amafaranga miliyoni 5. Muri tubirimo promo. Kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 13 winjire muri promo ya Mokash. Tangira wiyesha amahirwe yo gutsindira cash buri cyumweru na buri kwezi. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Ni limited rero muri hamwe na za G&D sungu y'ibino nzoga igezweho ushora kubanwa rwose ko bwatanga rwose ndimo neza cyane ngiye cyo nabarangira n'ukunwa iyi nzoga dore yitwa G&D niyo bita hometown hometown gifite ni gatatu hometown yange bivuze gatatu kwishye banyiryamye iyi ngiro bayita G&D wowe nibushaka rwose kumera neza shyiraho G&D umaze kwirira ugashyiremo rwose uri rya mumeza neza urabyuka umeze neza cyane hanyuma ikipe ya Kiyovu Sport yamaze rero gutandukana n'aba ikipe ya Kiyovu Sport byuka ko mu minsi ya mbere yabanje kurekura abakinnyi irekura uwitwa Thierry irekura Serumogo Ari irekura Bedi irekura Picu irekura Amis Coutinho irekura Nordier irekura amatozo wungirije nu mu fitness n'umuvuno wa fitness coach hanyuma irekura irekura ubwo ruwungirije irekura na uno mugande bamwita Sekisambo irekura Sekisambo igenda kora kintu cyagiye batandukanye urukumva imaze kubarekura izitwereka umutoza imaze gutwereka umutoza ititwereka abakinnyi batandatu bakiri bato yazamuye yego nyuma yaho rero satsetsi bya kimenya ati thank you urabeho urakoze rwose ze captain baramwaga ati warasererekeza amakuru rero ndi gukurura make hafi cyane nuko ubita kimenyeje rwose mu kipe ya Police na Rayon Sport birashoboka abantu babyumve neza abantu bumve neza ino statement yanjye uyu mukinje namo namugira inama nagira uyu mukinje waratse gato inama nagira uyu mukinje nimba yikura nimba ashaka no gutera imbere ajye mu kipe twa S Kigali reka nanjye nange icyo bita information ku bantu nta kibazo ubundi dukomeze tumuganira nta kibazo kimenye Yves mu muryango umwerekeza muri ekipe ya Police na Rayon Sport abantu nibatungurwe bamubona yambaye umwambaro umwe wa muri ekipe yo izo mvuze byi ni giye muri bose azaba giye kafigende bwo vango birashoka ko Rayon Sport abikoze ikosa we leta yadise ko abamwegera amubwira ati birashoka yuko kimenye Yves yaza akaba ari hafi ya Matamare nase reka mbwira ikintu kimwe kuko Adolphe ntabwo amwizeragira imvune nyinshi nase eka direct ibyo ngibyo rega sibyo burya imvune nyinshi no kuba warasubiye inyuma biratandukanye ushaka kugira imvune nyinshi waba uri muzima waza mu kibuga akora kandi nase kimenye n'umugaride mubi si mubi ariko asubiye inyuma ariko si mubi pe ariko sibye nka match ya Nyagatare muri kimenye Yves yitwaye neza nzi kubwira icyamahoro se cyangwa nibande byatumye nibande batumye ni Serumogo n'uyu none sport yavuze la Serumogo impamvu yararushye yarananiwe yarafite icyo bita fatigue Serumogo barimo araruhuka Serumogo yagaciye tournament yigeze ayikina wenda kubera pressure y'aba y'abatoza cyangwa se y'abafana no mikino ya sport irimo irateganya ishobora kuzakina ushobora kumukinisha ariko nabwo ndaprefera ko batamukinisha njyewe wenda akamukinisha super coupe gusa na Rio de ariko undi mikino ya za vitaro n'indi irimo irateganya ko izaba ntabwo yakwiye gukina Serumogo bamureka abanza aruhuke aryama aruhuke aze mu kibuga avuga ati nundi nje gukubita umwaka wa shampiyona muremure birashoboka byaterwa na management yiwe nawe noneho Serumogo nawe ashaka kutabyemera kubera ko diye nawe ntiyoroshye cyane Didier n'umukino gato twaye igikombe cy'agaciro Precision Tournament cyatwe n'ikipe bita gatoto tuzwa na hanyuma nyuma yuko kimenye rero Yves amubwiye ati urabeho byakoze rwose yewe warumbajije ngo bimeze bite kuri kimenye yego nta kibazo ngiye mwibwira ko kimenye amakuru mfite nuko abantu bashaka kumubona mu mwambaro wa Police FC ndetse na Rayon Sport nama nagira kimenye Yves urayizi ngiye niyo ngiyo kimenye Yves ariko aramakuru avuga ko Sunrise
kumuso ko urabizi ko nagiye kuri match nagiye kuri finali y'agaciro tournament hari amakuru avanye ko asananiza yamuhamagaye arabwira ati cyo ngibyo byo rwose bya baragahoma umuntu ikipe cyo Kiyovu Sport rero yamaze kugisinyisha abakinnyi bagiye batandukanye mo umunya Uganda witwa Brian Karumba Karumba Brian rero akabanyuma akaba ari umusore ukinaga mu ikipe ya Gaddafi Football Club akaba yasinye amasezerano y'imyaka 3 duri ya byo hanyuma ikipe ya Kiyovu Sport rero yanasinyishije rutahizamu Obedia Michael Freeman Nyaribelia n'inguwo rwose rakaba komoka mu kigo cya Liberia akaba yakiranga mu kipe ya RPRC Oilers hanyuma rero Kiyovu Sport nyuma yo gusezerera umunyezamu Kimenyi Yves yasizana umunyezamu umunya Uganda akaba yitwa Emmanuel Kariowa wa Bull FC akaba bagandera nda kuba baye benshi abaganda Emmanuel Kariowa wa Bull FC akaba yamaje kuza gusinya uyu nawe yarari muri babandi batatu bahataniraga igikombe cy'umugaride witwaye neza uwo bitatsa marere wa Rayon Sport ni waje kukegukana babivuga ko twakoze ikinyamara dushaka kuzabona show dushaka kuzabona abashuti banje bambwira ati ngiye nago nzongera gukora champion mu Rwanda ngatse kubera iki champion mu Rwanda ni ibibazo ni rwaserera nago ariko wabonye uyu muntu akoze graphique namwemeye cyane muri convention convention yagiye abuteka kuri convention eh yako ni byo ko bibi ni 2026 kabisa deal nziza hanyuma deal ni ya mugardie mwiza cyane kabisa ngiye ikipe ya Kiyovu Sport reka tuzi tunayivugaho abayobozi b'ikipe ya Kiyovu Sport ku munsi w'ejo baratiranye bavuga ko company yakoze inama yakoze inama ivuga ko bo bagiye barebera hamwe bavuga ati umwaka wa 2023 2024 ikintu twego dukeneye cyambere n'amafaranga angana na miliyari cyane kugira ngo ikipe yongere ibe Kiyovu Sport yego miliyari rero ahantu igomba guturuka ni muri ba banyamuryango bagiye bagura imigabane urabizi ko Kiyovu Sport hari abanyamigabane barimo hari aba diaspora yego bari mu Bubiligi hari n'abandi bari mu Rwanda baguze imigabane hari n'abandi bari muri Amerika ndetse no mu Bwongereza bagiye bagura imigabane muri ekipe ya Kiyovu Sport bivuze ko rero iriya miliyari bifuza gukoresha nk'ingengo y'imari uyu mwaka wa 2023 ari bizaturuka rero muri aba banyamuryango se tubyizere yuko iyo miliyari izaboneka ya amakuru inama yabayemo amakuru namenye nuko president Juvenal ari we nyine uhagarariye kampani ariko ndetse n'uwa association bakunda gutazira generale ariko utari generale nawe yarayitabiriye nk'uwatumiwe yego bamwereka cyangwa se berekana nyine uko bizagenda bakuntu ekipi izagenda isarura amafaranga cyangwa izagenda ibona yinjiza amafaranga bamuniraho no kugenda bagenda bahindura inshingano zimwe na zimwe hari umutaramo bitaga Emile niwe wari umuroya wa Kiyovu Sport aje kuba rero asezererwa nawe nyine wenda nuko wenda bitagiye hanze ngo bamushimire abantu baramuzi yabaye muri ekipe ya Heroes ndamuzi rwose umugabo gutya muremure w'igikara nawe yaje kuba ashimirwa hanyuma rero muri kino kiganiro Sport Zone turi kumwe na Prime Insurance Secure Tomorrow Today hanyuma rero mushaka kwiteganyiriza iyo mushaka ko ejo hazaba heza witeganyiriza uno munsi hanyuma rero wowe niba uri inkumi cyangwa se ukaba uri umumama cyangwa se ukaba uri n'umupapa cyangwa se umusore ukaba urimo uravuga ati se ninda mukaba ko niyubatse urugo umundi ko komeneye vari y'umwana izavahe ayubuka ko nyafite ibyo byose nkamba ifite komeneye vari ndayikura cyo ni ikibazo gikomeye hanyuma rero sasa byakemutse hamwe na Prime Insurance aho ushobora kuba wakana akanyenyeri 177 urwego ubundi ukajya kuri kane handitse ngo umurage w'amashuri ubundi ukagenda ushyira amafaranga 200 ubwo n'ubwishingizi bw'amashuri nyine ukagenda amafaranga 200 kuzamura iyo ushyize amafaranga munsi ya 200 ntabwo byemera ushyira amafaranga 200 kuzamura ubundi uko amafaranga ugenda uyashyiraho ugenda ubibona ndetse no kugenda uyakuraho nabyo bigenda mesaje ugenda uzibona nabyo ugenda ubibona hanyuma rero ubwo rero niba ushaka ko bikugendekera neza muri Prime Insurance cyangwa se kubwishingizi bw'amashuri y'umwana wawe urajya muri Prime Insurance niba rero wifuza ubundi busobanuro hamagara kuri 13 20 ubundi bintu bigenda neza muri Prime Insurance muri icyo kiganiro ntabwo turi kumwe na Prime Insurance gusa kuko tunari kumwe na Nobilis Jean tunari kumwe na Matera Dodoma turi kumwe na Star Times Nobilis Jean ndetse na Matera Dodoma reka dukurikirwa ubutumwa nabwo turagaruka mu kanya
inyengo nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga basanganize rero Nobilis Guta Gin n'agasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima Sentinero icyanga kidahusha icyaka Nobilis Guta Gin na Sentinero zengwa n'abahanga bo muri Sky Drop Industries ahiwacu mu Bugesera mu Karumuna tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0788 31 883 cyangwa 0789 71 76 46. Imyaka 35 y'ibyishimo kandi turakomeje promosiyo. Gura bonma y'ukwezi urebe yisumbuyeho. Gura buke yo hejuru uhabwe iminsi 5 y'inyongera. Kubafata buguzi bashya dekoderi n'ibikoresho byayo biragura 5,000. Tubafitiye cartoons kuri Cartoon Channel. Bakunzi b'amasiri hari filime zikunzwe ku isi kyorerwa n'imikino yo mu Rwanda kuri Magic Sports. Nucikwe kandi na Bundesliga, NBA, Star Times. Kubiciro binogeye buri wese. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda Masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Yes, hanyuma rero muri volleyball cyangwa se muri FLVB ngo nishyirahamwe ry'umukino wa volleyball mu Rwanda naho bakinaga ku munsi w'ejo muri no weekend kwa gatatu ku itariki 8 ndetse no ku itariki 9 Nyakanga 2023 bakinaga imikino ya Liberation Cup 2023 ariko inabaye ku nshuro yayo ya mbere. Bityo rero ikipe ya APR Volleyball Club itwara igikombe mu bagabo, mu gihe ikipe ya Police Women Volleyball Club yaje gutwara igikombe mu bagore. Bityo rero ikipe ya iraje gutwara igikombe itsinze ikipe ya Gisagara Volleyball Club amaseti 3-0. Seti ya mbere yaje kurangira ku manota 25 ku manota 21 y'ikipe ya Gisagara. Sorry kajika sana bamwe arakubwiye ariko eh bamwije usaka ngo kwijuta cyane rwose. Hanyuma seti ya kabiri APLFC yatsinze APL Volleyball Club yatsinze ikipe ya Gisagara 25-22. Seti ya gatatu iza gutwarwa na Gisagara ku manota 25-23. Mu gihe seti ya kane ari nayo yabaye ya gatatu y'intsinzi ya APLFC ya APL Volleyball Club biza kurangira itsinze amanota 27 ku manota 25 ngo byasubiye ko bagera Seoul. Hanyuma mu bagore ikipe ya Police Women Volleyball Club yatsinze ikipe ya APE Women Volleyball Club masaha 3-1. Seti ya mbere yaje kurangira ikipe ya Police yasuzugwa ikipe ya APR cyane. Seti ya mbere itsinda 25-18. Seti ya kabiri itsinda 25-18. Seti ya gatatu APR itsinda amanota 25 ku manota 20. Mu gihe seti ya kane yatsinze amanota 25 ku manota 18. Hanyuma ibihembo rero uko byatanzwe mu bagabo, ikipe ya mbere yatwaye igikombe ndetse n'umudari n'imidari bayihana miliyoni. Mu gihe ikipe ya kabiri ariyo Gisagara yatwaye umudari ndetse n'ibihumbi 700. Ikipe ya gatatu ni Reg Volleyball Club yaje gutwara rero umudari ndetse n'ibihumbi 500. Mu gihe rero mu bagore nabyo ari uko byaje kugenda, ikipe ya mbere ni Police Women Volleyball Club yatwaye umudari yatwaye igikombe yatwara umudari ndetse na miliyoni. Mu gihe ikipe ya APR Women Volleyball Club yatwaye umudari ndetse n'ibihumbi 700. Ikipe ya Rwanda Revenue Authority Women Volleyball Club itwara ibihumbi 500 ndetse n'umudari. Uri muri vore chef ko ataduhaye ifoto yabo ubona ukuntu baserebura rwose abari n'abategarugori ba ikipe ya Police ariko nibazima cyane. Ora
Rwanda muri Rwanda muri FIBA Afro Channel 2023 ikipe y'igihugu ya cy'u Rwanda yakinye imikino ibiri ariko imikino yose zakwikina rwose biza kuba ibibazo njaje kwibaza mbere yo kubiswe imikino ya mbere kimwe muri ikipe y'igihugu atunize mu itsinda se ikubitwa amanota 63 ku manota 61 mu gihe umukino wa kabiri yaje kutsindwa amanota 59 ku manota 58 itsinzwe na Maroc kwayarushije rwose ariko abantu abanyarwanda nibagire oya ikibazo gihari cyo kuvuga ngo ukipe y'igihugu ngo yasezerewe ntago yavamo ibi ntago bihari rwose nta kibazo nabyo birashoboka ko izazamuka nka best loser kuko izakina indi game yego hanyuma rero uko bimeze mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda yacu n'ubundi cyangwa se mwirushanwa irushanwa n'ubundi ririmo amatsinda ane buri tsinda ririmo amakipe atatu bityo rero akaba ari amatsinda akaba ari ibihugu 12 hanyuma rero mu buri gihugu kizayobora itsinda kizajya gihita kibona iti cyo kwerekeza muri kimwe cya kane urukumva mu kimwe cya kane kiranye bivuze ko ibihugu bine ari byo bizagera muri kimwe cya kane kirangiza mbere hanyuma rero kuno ibintu bizahita bigenda ibindi bihugu bine uko bizakomeza kumva ibindi bihugu bine uko bizakomeza ikipe zasoje ku mwanya wa kabiri n'uwa gatatu yego kumva kugeza ubu n'urwanda muri buri tsinda kugeza ubu n'urwanda rero ku mwanya wa gatatu nkubwo urwanda rwo ruzategereza rukumva unani muravuga ngo ikipe zasoje ku mwanya wa kabiri n'uwa gatatu muri buri tsinda rukumva zahita zikina zizabona n'amahirwe yo gukina kimwe cya kane kuko ikipe ya mbere izajyana n'ikipe ikipe ya kabiri izajyana n'ikipe ya gatatu bityo ubwo rero uko amakipe iyo ikipe y'igihugu cy'u Rwanda ishobora kuzahura hagati ya Mozambique birimo birakina deja n'ubu ngubu nzi murebere iyo bishobora kuzahura nayo ikipe yihera ko numva nayibonye ikipe y'igihugu cy'u Rwanda ishobora kuzahura niri mu itsinda D harimo DRC Congo yego harimo Cameroon ndetse na Mozambique nuko amatsinda ameze ariko mu itsinda ryacu mu itsinda rya D Cameroon ku munsi w'ejo yaratsinzwe cyane kumva yego kwa gatandatu Congo yatsinze Cameroon 73 noneho ku cyumweru guhera saa 10 ni mikino yagombaga kubejo hanyuma rero ukuntu indi mikino imeze twebwe turasabwa ko dushobora kuzahura na Congo ni hagati ya cyangwa Mozambique mu gihe twatsinda Congo cyangwa Mozambique tuzatwahuye dushobora guhura n'ikipe iza gutsindwa hagati ya Mozambique na Congo ubwo rero itakaza aza gukina n'umuntu tuzakina nayo ni tuyitsinda tubonetike tuhite natwe tuzamuka nk'aba best loser nkabari bitwaye neza ngo tuzajye tuzamuka tutwerekeza muri kimwe cya umukino tuzatsinda hagati imwe muri iyi ngiyi tuzahita tubona tike neza tutayitsinda ubwo abavandimwe dutangire ku indabyo ku kibuga cy'indege kuri Kigali International Kanombe Airport tuzana indabo se vuba vuba rwose rwo kujya kuzikira hanyuma iyindi mikino yarimo irakinwa uno munsi nuko umukino wa Maroc ndetse n'ikipe ingi ni mikino yabaye ku munsi w'ejo iyo ni mikino Gabo yamaze gukina deja Gabo yamaze gukina kuko kaza nkurebera indi mikino ndumva imikino ihari ikipe y'igihugu ya Gabo yamaze gutsinda ikipe y'igihugu ya Kenya mu 33 indi mikino hari no munsi nuko Gabo yagomba yinyi yatsinze Kenya ikipe ya Mozambique saa 7 ubwo umukino watangiye iri gukina na kwinjira mu kiganiro rwose gukina na Cote d'Ivoire na Congo mu gihe Tunisia iri gukina na Maroc kumva yego Nigeria kabiri uze gukina na Angola ku isaha y'isa moya ubwo ngo ku isaha gisa 10 n'igice Tunisia irakina na Maroc ku isaha y'isa 8 zuzuye tuvuyemo hano hari minota mikeye Mozambique irakina na Congo na Congo ubwo ngo nizazinde byiri n'ubundi mukaya rwose isa 8 Kenya rero ikaba yakomeje muri kimwe cya kane nubwo rwose yaje gutsindwa ariko yari yaratsinze ariko rero ko Divoire na Gabon nizo zigomba gukina imikino yo kugira ngo barebe izajya muri kimwe cya kane nayo ikurikiye iyitwa Kenya hanyuma rero ku muzeye Chris ngira ngo
wagushimira se naba nkoshije ntabwo wagukoshije kandi nanjye ngushimira abo nabamushije se wakoze cyane ya bwo naheje eh reka turashimire abakufasha umwanya wabo bose bakabana natwe mu kiganiro Sports Zone ndetse turashimire Muzee Jeff twabanye ku buhanga bw'ibyuma ariko mbabwire yuko turi kuba nafite nyiko benshi bagiye batandukanye barimo Jia Sana mu gakombe barimo Ngufu Gym Limited barimo Intracofit kirongo gituruka mu Rwanda Super Flash barimo Ahupa ushobokana kanyeje na 182 akanyeri 8 akanyeri 1 akanyeri 45,500 urwego ubundi ukaza guhita ushobora kubatsindira Smart TV hanyuma rero tunagufitiye na Prime Insurance tugufitiye mo cash tugufitiye n'ubundi butumwa bwinshi bugiye butandukanye reka twese tusasubire ku munsi wejo mu kiganiro Sports Zone mukomeze guhaha mu ronke mugire intangiriro nziza z'icyumweru. Ngira ngo ushobora kuba Muzee Jeff ari bindarimo ariko ndabona.